kenshi na kenshi umuntu agikizwa cyangwa se umuntu agihaguruka mu by'Imana atekereza ko abantu bose mu rusengero bose ari abera bose bajya mu ijuru kuko nudafata agakiza ngo ugakomeza abantu bashobora kukubera ibigusha nta nubwo ari aboroheje gusa cyangwa se bagenzi bawe boroheje no mu bakomeye nawo ubona imbere rimwe na rimwe bashobora kukubera ikigusha ariko uyu munsi njya kugira amagambo kugira ngo ahari wowe niba uri mu babwirwa bakwiriye guhinduka uhinduke kandi nanone niba nanone hari umutego ugutezwe uturutse kuri abo ngabo warebaho uyu munsi none ntongere kubarebaho bitaza kugusubiza inyuma cyangwa se bitaza kukubera ibigusha bavuze rero ku kivange cy'amahanga ubushize uyu munsi none twageze kuri ba Yuda niba uyu munsi none tuvuga ibya Yuda wabanye na Yesu akagendana na Yesu akaba mu bigishwa 12 uyu munsi none nituvuga abapagani bo mu rusengero nturakare kuko niwe umuntu yaragendanye na Yesu ariko mu byukuri akaba atari yarakijijwe kandi ari kumwe na Yesu imbona nkubone twebwe turamwizera kandi tumwizera tutaramubonye ariko uyu we yabana abantu bo kugira ngo bihane babajije ibibazo byinshi kumva barabaza n'ibiterekeranye n'ibyo twanavuze iki ni igihe cyo kugira ngo ijambo ry'Imana rigiye kumvwa gusa ahubwo rishyirwe no mu bikorwa ntago abahirwa ari abumva gusa ahubwo n'abashyira mu bikorwa iby'ijambo ry'Imana abo ngabo ni bo bahirwa rero ahubwo ukwiriye kureba niba wowe hari aho ukomangwa cyangwa se hari aho ijambo ry'Imana rikwereka ukwiriye guca bugufi ukamenya iki ijambo ry'Imana rikubwira kandi niba wumva ijambo ritakureba tuza hari abo rireba abantu benshi bajya bavuga ibintu bitabarimo amagambo yabo ntahure n'ibikorwa byabo ni ukuvuga ngo imvugo ye yari itandukanye n'ingiro ye aho rero niho turimo tuvuga abapagani bo mu rusengero bagira imvugo ihabanye n'ibyo bakora habaho n'abitanga cyane bakitanga mu mirimo y'amaboko bagashaka kugaragara Yuda nyine buriya ubona Yuda yagerageza kwishushanya akagerageza no kuvugira abakene akagerageza no kugira gute hariho n'abantu bajya bitanga cyane no mu mirimo y'amaboko ariko ubuzima bwabo ugasanga ni ibyaha gasanga wenda ntibakorwaho kubera ko batanga ibyacumi byinshi batanga amaturo menshi mu rusengero amaturo menshi ntago ashobora kukurokora udakijijwe ibyacumi byinshi ntago bishobora kukurokora udakijijwe oya ariko bakavuga ariko bakakora iyo mirimo yose n'uyu rero yaravuze yaravuze ati n'ubundi ni hahandi hanjye ni ukurimbuka aragenda arimanika Yuda kubera ko yari azi neza ibibi yakoze cyangwa se ikibi yakoze ese none nawe ntiwaba uri muri ba bantu bibe barangije kwiciraho iteka bazi ko bazarimbuka urumva kuba mu nzu y'Imana tugeze rero muri wa mwanya tugiye kuganira ku magambo y'Imana tukaba turi kuri cya gice cya kabiri cy'inyigisho ivuga ku bapagani bo mu rusengero ubundi ni ijambo risa naho rikarishye cyangwa se rigoye ndetse abantu benshi batabasha kwakira neza bamwe bakabyumva ukundi ariko kandi nanone ni ngombwa ko iyo hariho ukuri runaka kuba gukwiriye kuvuga kugira ngo ibikwiriye gusenyuka bisenyuke kandi n'ibikwiriye kubakwa bibashe kubakwa kandi byubakike niba koko biba bikwiriye rero uyu munsi turakomeza kuri icyo gice cya kabiri kuri iyo nyigisho ivuga ku bapagani bo mu rusengero ushize ubwo twavugaga ku gice cya mbere twavugaga ngo ikivange cy'abanyamahanga cyagiye kirivanga cyangwa se cyagiye kirivanga n'ubwoko bw'Imana abantu benshi bamwe bababajwe n'iryo jambo ariko abandi nanone bashimishwa naryo cyangwa se banezezwa naryo bamwe bakabona ko bavugiye ibintu abandi bakabona ko hari ababa batunga agatoki ariko ibi byose twebwe tubikora tubibwirijwe n'umwuka w'Imana uyu munsi rero turi kuri icyo gice cya kabiri uyu munsi turava ku kivange cy'abanyamahanga
tugende tugere ku gice turi uvugeho abo twakwita cyangwa se abo twise bayuda bayuda ni bande bayuda ni bantu ki ngo kandi turacyari mu nzu y'Imana cyangwa se turacyari mu rusengero kuko turi ku mutwe w'amagambo uvuga ngo abapagani bo mu rusengero reka dusenge Imana kugira ngo dutangire gahunda yacu ino munsi data wa twese mwiza mana isumba byose kandi mana ishobora byose urakoze nanone ko tugeze muri uyu mwanya w'ijambo ryawe turagusaba kuza kubana natwe kandi turagusaba kudufasha ndetse no kushyigikira ijambo ryawe kugira ngo uhindure benshi kugukiranuka kandi mwami mwiza abantu bayoborwe n'ijambo ryawe kandi bemere gutwarwa naryo kuko niryo ribasha kubahindura kandi ibasha kubaherekeza ribabera impamba izabatwara ikazabageza iwawe ubane natwe rero mwitangira kandi urinde usozanya natwe kandi bikwiriye byose mwami ari byo bibaho ijambo ryawe risoza icyo waritumye kuri uyu munsi mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo wabwiwe byinshi nuwo kukubamo abakozi b'Imana nabona ko bacecetse ari nabo yagutumagaho bavuye kure ibuka kwa kamenye ntware mu mutima dore wabwiwe byinshi nuwo kukubamo abakozi b'Imana nabona ko bacecetse ari nabo yagutumagaho bavuye kure ibuka kwa kamenye ntware mu mutima asigaye agahe gato cyane k'imbabazi ku buryo nawe nibubishaka bikitwa uyu munsi wahungishwa umujinya w'Imana ugiye gutera kuko ari nta jambo na rimwe Imana ivuga ngo rihere asigaye agahe gato cyane k'imbabazi ku buryo nawe nibubishaka bikitwa uyu munsi wahungishwa umujinya w'Imana ugiye gutera kuko ari nta jambo na rimwe Imana ivuga ngo rihere nta jambo na rimwe Imana ivuga ngo rihere turi rero kuri cya gice cya kabiri kinyigisha ivuga abapagani bo mu rusengero uyu munsi wa none tukaba tugiye gusoma Bibiliya ijambo ry'Imana mu bice 12 ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana turasoma umurongo wa gatanu ndetse n'umurongo wa gatandatu haranditse ngo niki gitumye aya mavuta atagurwa idenariyo 300 ngo bazifashishe abakene ku murongo wa gatandatu bakavuga ngo icyatumye avuga atyo si kubabarira abakene ahubwo nuko yari umujura kandi ari we wari ufite umufuka w'impiya akiba ibyo babikagamo nagira ngo nongere dusoma aya magambo cyangwa se wenda tuyahere ku murongo wa kane aranditse ngo nuko Yuda Iskariyoti umwe mu bigishwa be wendaga kumugambanira aravuga ati niki gitumye aya mavuta atagurwa idenariyo 300 ngo bazifashishe abakene ku murongo wa gatandatu bagasobanura bati icyatumye avuga atyo si ukubabarira abakene ahubwo nuko yari umujura kandi ari we wari ufite umufuka w'impiya akiba ibyo babikagamo Imana yacu tugirire neza kandi Imana idufashe kugira ngo tubashe kugendana muri aya magambo turiho tuganira ni amagambo mu by'ukuri azana n'agaragara nk'akarishye kuko kuvuga umutwe w'amagambo ngo abapagani bo mu rusengero urumva ko ari ikibazo ariko kandi ndagira ngo mumenye neza ko no mu rusengero hari abababayo kandi batari abapagani kuko nitumara gusoma aya magambo neza cyangwa se wenda tukibukiranya n'ibyo twavuze ubushize tuvuga ukuntu ikivange cy'abanyamahanga cyahagurukanye n'abisiraheli mu gihe bajyaga mu gihugu cy'isezerano bajya i Kanani hanyuma ngo ikivunge cy'amahanga kigahagurukana nabo batari abisiraheli nyakuri ahubwo ni ikivunge cy'amahanga cyahagurukanye nabo kirabakurikira cyishakira ku migisha abanyamasezerano nabo bari bafite cyishakira izindi nyungu zindi ariko
mu byukuri ubugabo batari mu mwanya bakagombye kubamo kuko bara abanyamahanga no kuvuga ngo muna abanyamahanga baje bivanga mu Bisirayeli kandi Abisirayeli bari ubwoko bw'Imana bwatoranijwe bwahamagawe kugira ngo bugirirwe byiza kandi buhabwe igihugu kisezerano rero barahagurutse nicyo kivange cy'abanyamahanga nacyo kibahagurukamo kandi nababwiye ko cyagiye kibakururira kaga kenshi kuko cyagiye kibatera kwifuza cyagiye kibongoza mu buryo bwinshi cyagiye kibabera ikigusha iki kivange kijya gitera abantu kugwa cyangwa se kikabasubiza inyuma ndetse rimwe na rimwe kikabazinuza inzu y'Imana cyangwa se mu rusengero kuko kenshi na kenshi iyo umuntu agikizwa cyangwa se iyo umuntu agihaguruka mu by'Imana atekereza ko abantu bose mu rusengero bose ari abera bose bajya mu ijuru iyo ugikizwa iyo ugihaguruka umuntu ajya agira ngo abantu bose asanze bose ni abantu bajya mu ijuru bose ni abantu b'Imana ndetse bamwe kubera kutamenya ibyo bintu bamwe iyo babereye ibigusha abanga bagitangira bajya basubira inyuma kubera ko babonye ibyo batabatekerezagaho ariko ndagira ngo uyu munsi wa none wahaguruka ejo cyangwa se ukaba warahagurutse ariko nanone ukaba ukireba ku bantu ndagira ngo ubwire ngo igihe cyo kureba ku bantu cyararangiye ahubwo we reba ku Uwiteka Imana iguhamagara urebe ku mwami Yesu wagupfiriye kuko nujya kureba ku bana b'abantu nta hantu namwe uzagera fata agakiza ugakomeze kuko nudafata agakiza ngo ugakomeze abantu bashobora kukubera ibigusha nta nubwo ari aboroheje gusa cyangwa se bagenzi bawe boroheje no mu bakomeye nawe ubona imbere rimwe na rimwe bashobora kukubera ikigusha ariko uyu munsi njya kubwira aya magambo kugira ngo ahari wowe niba uri mu babwirwa bakwiriye guhinduka uhinduke kandi nanone niba nanone hari umutego ugutezwe uturutse kuri abo ngabo warebaho uyu munsi none ntongere kubarebaho bitaza kugusubiza inyuma cyangwa se bitaza kukubera ibigusha bavuze rero ku kivange cy'amahanga ubushize uyu munsi none twageze kuri ba Yuda niba uyu munsi none tuvuga ibya Yuda wabanye na Yesu akagendana na Yesu akaba mu bigishwa 12 uyu munsi none nituvuga pagani wo mu rusengero nturakare kuko niwe umuntu yaragendanye na Yesu ariko mu byukuri akaba atari yarakijijwe kandi ari kumwe na Yesu imbona nkubone twebwe turamwizera kandi tumwizera tutaramubonye ariko uyu we yabanaga nawe akagendana nawe uyu munsi none tuvuga pagano mu rusengero ushize hari abo twayivuzaho kugira ngo bumve icyo Imana ishaka kuvuga bararakara ndetse bavuga n'amagambo mabi atari meza ariko Imana ibababarire kandi aho kugira ngo abantu bihane ahubwo babaza ibibazo byinshi kandi umunsi Imana yampagaye amagambo Imana yarambwiye ngo abantu bazakubaza ibibazo byinshi kandi niko byagenze abantu bo kugira ngo bihane babajije ibibazo byinshi kumva barabaza n'ibiterekeranye n'ibyo twanavuze rero iki ni igihe cyo kugira ngo ijambo ry'Imana rigiye kumvwa gusa ahubwo rishyirwe no mu bikorwa ntago abahirwa ari abumva gusa ahubwo n'abashyira mu bikorwa iby'ijambo ry'Imana abo ngabo nibo bahirwa rero ahubwo ukwiriye kureba niba wowe hari aho ukomangwa cyangwa se hari aho ijambo ry'Imana rikwereka ukwiriye guca bugufi ukamenya iki ijambo ry'Imana rikubwira kandi niba wumva ijambo ritakureba tuza harabo rireba ntago ijambo ry'Imana ryose rivuga ntago urarireba umuntu wese ahubwo hari igihe dushobora kuvuga ibyuzi hari igihe dushobora kuvuga ibitakureba ariko byumenya ko abantu bose batari wowe Imana yacu tugirire neza rero niba tuvuga ko Yuda yabanye na Yesu akagendana na Yesu kandi akagendana na wari umupagani kimunsi nituvuga pagani wo mu rusengero ntibikubabaze ntibikurakaze kuko biriya yatubwiye ibya Yuda uyu nguyu wabanye na Yesu kandi igihe cyose iyo tuvuze Yuda cyangwa se iyo umuntu yumvise Yuda ahita yumva umuntu w'umugambanyi abantu nibakwita Yuda cyangwa se bakavuga ngo kanaka burya ni Yuda akenshi na kenshi ahantu haberekeje ku kintu kijyanye n'ubugambanyi rero Yuda nicyo kintu kimuranga cyangwa se cyamuranze cyangwa se azwiho n'ubugambanyi kuko ariwe wagambaniye Yesu ikindi cya kabiri kimuzwiho ni ubujura kuko ari umujura agendanaga uruhago rw'amafaranga cyangwa se rw'impiya agendana na Yesu cyangwa agendana muri groupe ya Yesu yari yabawe na Yesu niwe wari umubitsi wabo
kandi bitwereka neza ko nugara umubitsi wabo yari umujura hajya haba babitsi babajura babika ariko bakiba bakazajya bareba ukuntu babigenza kugira ngo bibe uyu munsi rero ndashaka kubabwira kutuvuga ku gice kivuga abapagani bo mu rusengero tuve kuri cya kivange cy'amahanga ahubwo tuvuge kuri abayuda aya magambo twasomye mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana 12 yari umuntu w'umudamu noneho ngo we yaragiye yenda igice cy'indatira y'amavuta n'uwitwaga Mariya ngo yari yakozwe mu gati kitwa narada agati kahumuraga neza cyane noneho afata amavuta ngo aragenda yasiga Yesu ku birenge arangije ahanaguza umusatsi we nuko noneho ngo mpumure yose nyine ikwiraho hose ngo ariko Yuda Iskariyoti biravuga ngo wa wundi ngo wendaga kumugambanira ngo ayibonye ngo yawe arababara cyane cyangwa se ayibabaza cyane uyu munsi nituvuga Yuda mwumve n'abantu bishushanya aba bantu bishushanya cyane bashaka bavuga ibintu bitabarimo uko we yaravuze ngo eh ngo bikoko ni iki gitumye ngo aya mavuta ko rwose atagurishwa ngo agurwe idenari yo 300 kugira ngo zivashishwe abakene urumva hariho nababwiye ubushize ngo hari abantu bagira amadiskuru meza bazi kuvuga cyane ushobora guha ijambo bakavuga pe abandi bose bagacicika ariko ugasanga ibyabo ni amagambo gusa rero Yuda nawe ahangaha yerekanye ko ababariye abakene ariko ati koko aya mavuta koko ubu ntapfuye ubusa aya mavuta y'igiciro kingana gutya aya mavuta ntabwo yakagombye kugurishwa ariko none yamara kugurishwa amafaranga avuyemo agafashishwa abakene koko abantu benshi bajye bavuga ibintu bitabarimo amagambo yabo ntahure n'ibikorwa byabo ni ukuvuga ngo imvugo ye yari itandukanye n'ingiro ye aho rero niho turimo tuvuga abapagani bo mu rusengero bagira imvugo ihabanye n'ibyo bakora ushize nababwiye ngo hari icyo barusha abandi bapagani nuko waba mu rusengero gusa ariko ubundi ubuzima bwabo n'imibereho yabo ni ubupagani barasambana nk'uko abandi basambana bakiba nk'uko abandi biba bakagira nabi nk'uko abandi bagira nabi bakaroga nk'uko abandi baroga bakica nk'uko abandi bica bagatukana nk'uko abandi batukana bakarwana nk'uko abandi barwana bakazamura imijinya nk'uko abandi bayizamura kamere zose mbi ugasanga barazuzuye ariko icyo barusha abandi ni uko gusaba mu rusengero wenda bakaririmba muri korali wenda bakabwirizwa bakabwiriza wenda bakabarahawe n'imyanya ikomeye mu rusengero ariko ubuzima bwabo ni ubupagani imana rero itugirire neza uyu munsi wa none nimbivuga uramenye none ni nguha reference yo kujya kureba kuri Yuda wagendanaga na Yesu bumve ko ibyo bintu bishoboka niba utanabizi ureka ababizi babyumve imana ikugirire neza Yuda rero avuga ikintu ariko kitari kimurimo avuga ati aya mavuta yari akwiye kugurishwa akavamo amafaranga ariko bibiliya avuga ngo icyatumye avuga atyo ngo ntabwo kwari ukubabarira abakene ni ku murongo wa 6 w'ibyo bice 12 ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana ntabwo yabivugishijwe n'uko yarababariye abakene ngo ahubwo ngo n'uko yari umujura umva umujura ugendana na Yesu mujura wiba ngo yari umujura ngo ni nawe wari ufite umufuka w'imiya ngo kandi ngo akiba ibyo ngo ibyabaga birimo ibyo yabikagamo yabyibagaho yabikaga urumva we rero icyo yivuzaga hano ntabwo kwari ukugira ngo agende ajye gufasha abakene ahubwo kwari ukugira ngo ibyo abitse bigwire kuko iyo wiba muri byinshi ubasha kwiba menshi nyine agira ngo ibyo abasha guteruramo bigende bigwire yari umujura niko biri tubwira ntabwo yari ashatse kubabarira abakene nubwo aricyo cyabaye urwitwazo abantu bajya bitwaza gufasha imfubyi n'urugero abandi bakifasha gufasha abapfakazi abandi bakitwaza gufasha ahantu runaka ariko mu by'ukuri atari urukundo babafitiye ahubwo ni ukugira ngo babone uko biba abajura biba mu byo bakagombye gucunga biba mu byo bakagombye gufata neza bagatangira raporo nziza ariko mu by'ukuri
Oho kugira ngo bakore neza barizewe bahabwa umurimo mwiza nk'uyu nguyu ariko barangiza bakiba mu byo bashinzwe gucunga. Imana ibababarire mwese abaneza amatwi mucunga ibintu ariko mukanabyibamo. Uri abajura mumeze nka Yuda. Rero Yuda ntago yari afite impuhwe abakene nk'uko yavugaga. Nk'uko n'undi yavuga ngo ngamije gufasha abana ariko mu by'ukuri ari ubujura. Ngamije kwiyongerera ubutunzi no kwigwiriza ubutunzi. Yuda uyu nguyu ngo nubwo yagendanaga na Yesu ariko akaba n'umubitsi yagendaga yiba ku byo yari atunze. Rero yifuzaga ko byagwira kugira ngo akore muri bya bindi byinshi nawe abone ukuntu agwiza. Nabwiye ngo ikintu cyamuranze ni uko yagendaga yiba. Ikindi kintu azwiho cyane ni uko yagambaniye Yesu yabaye umugambanyi. Si ubujura gusa ahubwo yaragambanye. Ntibizabatangaza no mu itorero n'umusangamo abagambanye. Abo bita ingenza bagenza abandi bajyanwa no gutata umudendezo w'abandi kugira ngo babone amagambo bajyana. Uyu munsi munyemerere tuvuga aya magambo kuko niba tuvuga ibya Yuda wabanye na Yesu si igitangaza ko umuntu niba umuntu yarabashije kwishushanya imbere ya Yesu se kandi bari kumwe bagendana wagira ngo ni igitangaza ko uyu munsi habaho Yuda mu itorero cyangwa se mu rusengero nk'uko twavuze ngo ni abapagani bo mu rusengero. Imana itugirire neza. Yuda uyu nguyu yari yarasize imiryango ye nk'uko ba Petero na ba Yohana bari barasize imiryango yabo. Yari yarasize abantu bajya barebaho umuntu yaturutse cyangwa se n'ibyo umuntu yaretse bari hari bose ni abantu b'Imana. Nabwiye ngo iyo umuntu ataratera intambwe ngo akizwe ngo agikizwa agitera intambwe akihana agira ngo abantu bose asanze n'abatagatifu agira ngo abantu bose asanze n'abere. Nabwiye ngo iyo arebye nabi akamenya amafuti amwe abasha kuba yasubira aho bati ba bantu niko bateye. Ariko ndagira ngo ubwire ngo ntuzarebe kuba ababi bazakomeza kuba babi ariko n'abeza babaho kandi bakora imirimo myiza. Yuda rero uyu nguyu nawe yari yarasize imiryango ye akagendana na Yesu agakorana na Yesu. Igihe yatumaga abigishwa ngo bagende bajye kuvuga ubutumwa ahantu hatandukanye abohereza babiri babiri akabwira ngo ntibagire ibintu bindi bitwaza kereka inkoni. Ntumutekereze ko Yuda watoherejwe nawe yaroherejwe muri babandi baje bavuga ngo ibitangaza birakoreka barimo baratira Yesu bati abadayimoni baratwumvira. Yuda nawe uyu nguyu yararimo bisobanura ngo n'ibitangaza kwa Yuda bibasha gukoreka. Ariko mwibuke ijambo ry'Imana ukuntu rijya rivuga ngo benshi kuri uwo munsi bazaza bambwira ngo mwigisha ntabwo twakoraga ibitangaza mu izina ryawe. Abantu bajya bakangwa n'ibitangaza. No. Ariko uyu munsi nituvuga amagambo ugerageze kuyumva. Uyu Yuda agendanye na Yesu akorana na Yesu ibitangaza byarakoretse. Wowe yatumye gukora ibitangaza na Yuda nawe arimo mubaje barara babandi Yesu yabwiraga ngo ujye mushimishwa n'uko wenda amazina yanyu yanditswe mu ijuru. Bavuze ngo nabonye Satani nyaya amagambo akomeye cyane. Ni ukuvuga ngo Yuda nta si ukugendana nawe gusa si ugukorana nawe gusa si ukubana nawe gusa ahubwo yari azi n'amabanga menshi. Yari yarize byinshi by'Imana kuko Yesu yajyaga yirirwa abwiriza yarangiza agafata abigishwa bakabegeranya ku mugoroba akabasobanurira ibyo batumvishe ibyo yavugiye mu migani byose akabigisha. Ni ukuvuga ngo yari azi n'amabanga menshi yari azi byinshi by'Imana yabonye ibitangaza byinshi n'ibyo abandi batabonye kuko buriya nabo bari bafite ibyabo by'umwihariko Yesu yaberekaga kandi nawe yarabikoreshejwe cyangwa reka tuvuge ngo yarabikoze. Ariko ibitangaza ntabwo bihagije gusa nta nubwo ibitangaza bivuga agakiza. Imana itugirire neza.
nukumuga ngo mubaha Yesu mubajaga bahabwa ijambo bakigisha Yuda ntago yajyaga bika gusa ahubwo ko ba Petero bajyaga bavuga ubutumwa uko ba Yohana bajyaga bavuga ubutumwa uko nabandi na Mariko nabandi bavugaga ubutumwa uyu nawe Yuda nawe yavugaga ubutumwa ariko biramwe buko kuntu yatubwiye ngo yari umujura Yohana magambo ntago yarigeza kizwa ntago yarigeza akebwa ntago yarigeza hinduka ariko yagendaga mu banda gakora n'imirimo nk'iyabandi rero ni mukangwe nuko harimo abantu bakora imirimo itandukanye bagaragara mu mirimo ya Yesu bagaragara imbere nkuko ubusa Yuda ba ntiyari uw'imbere na Yuda niwe yari uw'imbere ariko mu by'ukuri yari umupagani Imana itugirire neza rero iyo bajyaga kwigisha niwe yagendaga kwigisha ahangaha niwe nyamubwira ngo hariho abantu bajya bagira bajya kwigisha abandi nyamara nabo ubwaho bakeneye kwigishwa hari abantu bigisha nabo ubwaho bakeneye kwigishwa ibyo guhinduka kugira ngo abanze bahinduke uretse gusa ko baba barabihawe baba barashyizwe imbere iriya ariko mu by'ukuri nabo ugasanga ubwaho ubuzima bwabo ni ubupagani baratukana bararwana ibibi byose nabo babasha kubikora ariko mu kandi kanya bagahindukira ukabona barimo barigisha abo nabo bakeneye kwigishwa abo nabo bakeneye guhinduka bigisha ibyo guhinduka ariko nabo ubwabo babikeneye bigisha abandi kureka ubusambanyi ariko nabo ubwabo bakwiriye kubuvamo bigisha abandi kureka amatiko ariko ubona ubwabo bayagira bigisha abandi kuva mu bujura nk'uko nguko kwa Yuda ariko nawe yari umujura niko biratubwiye ngo yari umujura ngo yagendaga yibi byabagabitse mu ruhago ari abantu nabo bigisha abandi ibyo bakwiriye gukora ariko nabo bakwiriye kubyigishwa cyangwa bakwiriye kubanza no kwigisha kugira ngo babanze babivemo hariho n'abatanga fote mu wanyaje batanga ubuhamya bupfuye ariko nabo bagatanga ubuhamya bupfuye bakabeshya bamwe bakagenda bakabeshya ukuntu babana n'abagore babo neza cyangwa abana n'abagabo babo neza bagatanga ubuhamya bagasigiriza bakanogereza ariko bagera mu rugo bigacika Imana ijye ibabarira abantu nk'abo ngabo abo baba ari abapagani bo mu rusengero baba abapagani bo mu rusengero uzi kubeshya ngo umugore wawe umwita Sheri Shushu biki n'ibiki ukagenda ugasigiriza ugataka uri mu rusengero ko abantu bakavuga bati rwose urugo rw'uriya n'urugo kwifuzwa natwe waduha urugo nk'urwe ariko yagera mu rugo akaba gica ugasanga nta navuga cyangwa ugasanga arakari umugore ariko yazagera mu rusengero akavuga te muhanyasha agatanga ubuhamya rwose ibyo ajya agirira umugore n'ibyo umugore ajya amugirira ariko mu by'ukuri ibyo avuga si ibyo akora ibyo avuga bamo si ibyo abamo abantu bakeneye guhinduka mbere yo kwigisha abantu umuntu bakwiriye kubanza akigisha hari abakubita abagore babo kandi ari abantu bo mu rusengero zikarara zishya bugacya abantu bakagira ngo ni amahoro aba ni ba Yuda batigeze bahinduka bagendana na Yesu ariko bakagendana n'abari abagome bakagendana nabo bakiri babisi abapagani babisi bakavuga ibitabarimo bakiyerekana uko batari bakagaragaza inyuma heza ariko mu by'ukuri imbere ari babi ari amasega aryana babandi Pawulo yavuze ngo nziko nimara kuva ahangaha abwira Abefeso ngo nimara kuva ahangaha ngo hazaduka abantu bakaza bakinjira bakabinjirana ariko mu by'ukuri ari amasega aryana abo bantu nabo bari amasega aryana iyo umuntu ageraho gukubita umugore we cyangwa ageraho gutuka hari n'abagore babigirira abagabo ntago ari abagabo bagira nabi gusa burya hari n'abagore batari beza nuko wenda abagore aribo bikunda kugaragara aribo bakunda kurengana cyane kuko aribo banyantege nkeya ariko ubundi hariho n'abagore babi Imana ibabarira abantu bameze gutyo abapagani bo mu rusengero uyu munsi wa none wumvise ijwi ry'Imana rikomanga umutima wawe ukwiriye guca bugufi ukihana kugira ngo ibyo uvuga n'ibyo ukora bihwane ntukamere nk'aho nuvuga ngo murebe ibyo mvuga mwumve ibyo mvuga ariko ntimurebe ibyo nkora oya
Oya, oya. Ubutumwa bwiza ni pratique. Ntaga ari amagambo gusa. Ubwami bw'Imana buratwaranirwa, ntwaranize bugishamo imbaraga. Hari abantu babatarigeze bahinduka rero, bagendana na Yesu ariko bameze nk'uyu nguyu Yuda utarigeze ahinduka, utarigeze ahindukira, utarigeze agira ikintu na kimwe amagambo ya Yesu amuhinduraho cyangwa se n'ibitangaza abona bimuhinduraho. Abanga bose abona ibitangaza, abanga bose bumva ijambo ry'Imana ndetse babasha kumanukura ibyanditswe, ariko mu by'ukuri bameze nka Yuda bitabakoraho, batarigeze bahinduka. Mu bihe by'agakiza kanjye nabaye ahantu henshi hatandukanye, kandi mbishimira Imana kuko byatumye mbona byinshi. Ariko hari nk'ahantu iyo mpuye n'umuntu waho nigeze kuba, iyo mpitse mbibuka, hari umuntu umwe njya nibuka wo mu nzu y'Imana, ari umudiyakoni. Ariko icyo mwibukaho ntabwo ari cyiza. Yari umuntu ugira umujinya mwinshi cyane, mwinshi, kandi yari uwo mbere mu rusengero. Bavuga nk'ikintu adashaka, akaba yahaguruka n'ibintu byose afite mu ntoki akabicagagura, agacagagura, akajugunya nk'iriya. Nta kintu cy'ugwa neza kiba muri we, nta kintu cyo guhinduka kigaragara muri we, uretse gusa ko ari uwo mu rusengero. Umuntu ugira umujinya akagera n'ahacagaguza ibintu biri imbere ye, biba bigaragaza ko atigeze ahinduka, biba bigaragaza ko ari mubisi, biba bigaragaza ko akiri umugome nk'abandi bagome, kugeza aho washwanyaguza n'ibintu kubera ko abantu bavuze ibyo udashaka. Kandi ubwo abantu bari mu nama, abantu barimo baraganira ibyo kubaka umurimo w'Imana, ariko umujinya. Imana igirire neza abantu bameze gutyo batigeze bahinduka. Hari abantu umva ugiye kureba Abanyarwanda, ururimi tuvuga ni Ikinyarwanda. Niyo mpamvu tubwira Abanyarwanda, usanga buri wese afite urusengero asengeramo. Abatagira ahantu basengera ni bake cyane, ariko ibintu bakora cyangwa se iby'ubwabo bakora ntabwo ari ibintu biranga abantu kuko mu by'ukuri basenga Imana. Si uko ariko abasenga batarimo by'ukuri, ariko nuko umubare munini ku ijana, ijanisha rinini ni abasenga, ariko mu by'ukuri ntabwo bigeze bahinduka. Muri abo barimo baba mu nsengero habamo abarozi, habamo ababicanyi, habamo abagambanyi bagambana nk'uku nguku kwa Yuda, nawe turi buze kuvuga uburyo yanagambaniye Yesu, kandi baragendanaga. Harimo abarozi, harimo abakirwana, harimo abasinzi, harimo abasambanyi, harimo abantu, mbese ibyaha byose by'ingeri zose byivanze aho ngaho. Umuntu akaruhasenga, umuntu akagoka, agaragaza ko akunze Imana, ashaka Imana, ariko mu by'ukuri arushwa n'ubusa. Akamenya kumanukura ibyanditswe, akamenya kumanukura ijambo ry'Imana, ariko pratique nayo. Uyu munsi rero ndabwira abo bantu bameze nka Yuda bagendana na Yesu ariko batarigeze bahinduka, uyu munsi ni igihe cyanyu. Wikumbwira ko usenga ku cyumweru cyangwa usenga ku wa gatanu cyangwa se usenga ku wa gatandatu, si icyo ngicyo Imana ikeneye. Imana ikeneye abantu bahindutse. Wikumbwira ko ujya ubwiriza ubutumwa bwiza cyangwa ujya usenga iminsi irindwi cyangwa se ujya usenga mirongo ine cyangwa ujya, si ibyo Imana ikeneye bya mbere. Imana ikeneye ko abantu bahinduka, kuko gukora ibyo byose cyangwa ukubahiriza iyo minsi yose cyangwa se ugakora iyo mirimo yose ariko ukayikora uri umusambanyi, ntacyo bimaze, ntabwo bizakurokora. Ubwo umwami Yesu azagaruka, nawe ushobora kuzaba muri ba bantu azabwira ngo benshi kuri uwo munsi azabwira ngo bazaza bavuga ngo bahanuraga mu izina rye, bagakora ibitangaza mu izina rye. Warigishije, wagize neza, ariko se warahindutse? Abapagani bo mu rusengero, niryo jambo turiho uyu munsi wa none. Abantu bameze nka Yuda bagendana na Yesu, bavuga ibya Yesu,
ariko batigeze bahinduka. Imana tugirire neza. Ndagira ngo tugere mu mwanya wo gusenga Imana dusoze. Wende ryo bari kuvuga uyu munsi wa none. Ryo rirahagije. Tuzakomeza n'ikindi gihe. Ariko ndagira ngo wisuze umurebe kutameze nka Yuda. Habaho nabitanga cyane bakitanga mu mirimo y'amaboko bagashaka kugaragara. Yuda nyine bure bona Yuda yagerageza kwishushanya akagerageza no kuvugira abakene akagerageza no kugira gute hariho n'abantu bajya bitanga cyane no mu mirimo y'amaboko ariko ubuzima bwabo gasanga n'ibyaha. Gasanga wenda ntibakorwaho kubera ko batanga ibya cumi byinshi batanga amaturo menshi mu rusengero. Ya amaturo menshi ntagashobora kukurokora udakijijwe. Cumi byinshi ntabwo bishobora kukurokora udakijijwe. Oya. Kandi nabo bagatinya abayobozi bakaba banatinya no kugukoraho kubera iki? Bagatinya kugukoraho kubera ko nyine ntago barabikuye amata mu kanwa kubera ko cumi cyawe nibakuvugwa uragenda nacyo n'amaturo yawe ugenda. Ariko njyewe ndagusaba ikintu kimwe. Amaturo yawe yatanga n'icya cumi cyawe ugitanga ariko unakizwe unahinduke. Sinkubwiye ngo ubijyane utagira unyumva nabi kuko mu nzu y'Imana hariho ibyangombwa bikwiriye kubamo n'amaturo akwiriye kuzayo n'ibya cumi bikwiriye kuzayo ariko rero wizana ariko ngwino uhinduke ukore ibintu uzagororerwa. Ntago amazina ahagije kuba warabatijwe witwa kanaka ntago bihagije kuba warabatijwe mu mazi menshi ntago bihagije. Na Yuda yashakaga kugaragara neza ariko muri wari mubi. Shaka no kwambara ibintu byiza bikugaragaza neza. Ukagira guko ukagerekaho n'umusaraba cyangwa n'utundi tuntu twiza tugaragaza kuri umuntu w'Imana. Ariko ibyo ngibyo bigaragarira abantu ariko Imana yo suko ngo ukireba ireba iri mu mutima wawe. Kwerekera kose Yuda yaragaragaye ko azagambanira Yesu. Uyu Yuda niwe wagiye kugambanira Yesu ajya kuvugana n'abatambyi avugana n'abasirikare bakuru ngo ukuntu yamubagenzereza kandi yabanjije abaza ijambo arabwira ati se muzampa iki nimubagezaho Yesu nimubageza ariko se ntibari baragenda nyine ari wo mu rusengero hariho abantu ba mu rusengero ariko ari n'abagambanyi bagambanira itorero bingenza navuze ngo bajye batatu umudendezo w'abana b'Imana bajyanwe no kugira ngo bavaneyo amagambo bajya kuvuga bajya kurega se hari abantu ba mu nsengero ariko badahirimbanira ubugingo atari ubugingo bahirimbanira ahubwo nk'uko Yuda nawe yari arafite ibindi ahirimbanira yihirimbanira kugira ngo yigwizeho ubutunzi y'ibyo yibaga nabo hariho baba barajyanyweyo n'ibindi bakajyanwa ntibajyanwe no gushaka ubugingo ahubwo hari ibindi bakurikiye. Ha rero ngo hariho n'abajya bajya gushaka inkumi nziza abandi bakajya gushaka abasore beza. Ntago mu itorero ry'Imana ariho bajya gushakira abasore beza n'inkumi nziza. Mu itorero bajya gushaka y'agakiza. Abantu bakaza gutyo bakabatizwa bagahabwa amafishi bakandikwa ariko bafite runaka bakurikiye. Abantu bakagira ngo abantu barakijijwe abayobozi bakishima bati itorero ririmo rirakura. Ariko se rikura ryahe ubwo ko nimo rigwiza abapagani bo mu rusengero. Ubwo zanga abantu bari bagwiza abapagani bo mu rusengero ariko batagwiza abakristo. Imana itugirire neza. Mukagira ngo abantu barakijijwe Imana ishimwe yatwongereye abakizwa. Baje bakurikiye ibindi batakurikiye Yesu by'ukuri. Ari abantu babameze nka Tobiya basa ni Barati na Bagishemu. Ibuka ukuntu barwanije Nehemiya baramurwanya cyane mu buryo bushoboka. Ariko igihe kimwe hari umugabo waje gukora amakosa akomeye cyane ngira ngo yari uwo mu batambyi cyangwa yari uwo mu Barewi. Ubwo Nehemiya yari atagihari ngo baramufata bafata umugabo witwa Tobiya. Tobiya muzi inkuru ze muzi uburyo yarwanyije Nehemiya cyane n'uburyo yamuteye ubwoba n'ibyo yamukoreye byose. Ariko rero ngo umugabo witwaga Eliashibu ngo ari umutambyi yari yashyiriweho kugira ngo ategeke ibyumba byo mu nzu y'Imana nayo yari yarubatswe i Yerusalemu yarasanwe ngo nuko aragenda ngo atunganiriza Tobiya icyumba kinini
ngaho kera bajyaga babika ibintu by'amaturo ngo na kimwe mu icumi niko biri tubwira aragenda mutunganyirizamo neza awo umuntu waho ngaho bibiliya tubwira ngo ubwo Nehemiya yagarukaga ngo arazamenya icyaha uwo Eliyashibu yakoze noneho ngo biramubabaza cyane ngo nicyo cyatumye ngo afata ibintu bya Tobiya ngo byose akabisohora akajugunya hanze ngo ategeka yuko ibyumba byose babyeza kuki se yategetse ko icyumba bakeza nuko cyari kirimo umuntu wanduye nacyo cyari cyaranduye hari abantu bajya bajya kuribata mu nzu y'Imana baba mu nzu y'Imana ariko bakayibamo atari uko abantu batekereza ko ari umugisha ahubwo ari umuvumo bagenda bazanira abantu bari bati inzu y'Imana hari abantu bameze nk'aba ba Tobiya bagenda bakihisha mu nzu y'Imana bagahabwa ibyumba mu rusengero bagahabwa umwanya mu rusengero bagahabwa avantage nkuko aba ba Tobiya bari bari ibya Tobiya ibyo ngiye muzabisoma mu bice 13 by'igitabo cya Nehemiya ku murongo wa 4 kumanura hasi ariko muzabanze mu kusoma inkuru zibanza murebe ukuntu uyu Tobiya uvugwa hangaha yari yabaye uwa mbere mu kurwanya no kugambanira Nehemiya n'umurimo yari yaraje gukora Yerusalemu ukubaka inkingi n'ukuvuga ngo ni bari urucantege cyangwa yari urucantege hamwe na bagenzi be na basani barati ariko kandi arangije dore ahawe icyumba hariye Imana itugirire neza rero ikadusenga Imana kugira ngo Imana itugirire neza wowe ukwiriye nabwiye ngo kuganira amagambo nk'aya ngaya nuko ni nk'umukoro wowe uhabwa wunteza amatwi kugira ngo wisuzume umenye ahantu uhagaze umenye aho uri umenye uriwe umenye icyuri cyo umenye icyo uhirimbanira urebe umwanya uhagaze mu wariwo umenye niba koko intambwe zawe ari intambwe zikwiriye umuntu ujya mu rusengero kandi ujya mu rusengero ukwiriye kujya mu ijuru ukwiriye kuba ari umuntu w'Imana umenye niba no mu mirimo yose ukora cyangwa n'ibyo uvuga byose urebe niba ibyo byo mu rusengero cyangwa no kugaragara mu rusengero ari nako n'ahandi hose ugaragara Imana ikugire neza kuko uyu Yuda twavuze uyu munsi wa none muzi iherezo rye ryabaye kwiyahura arimanika kubera iki yarazi neza ubuhemu yakoze yaramaze kugambanira Yesu abona Yesu baramukubise abona Yesu bagiye kumusaraba abona Yesu arapfuye aravuga ati nta handi hanjye byandangiriyeho nange sindi mwiza sinabaye mwiza yarazi neza ubuhemu bwe ko kandi ko ubwo buhemu yakoze buzamurimbuza ahitamo kwimanika avuga ati n'undi ntacyo gikorera ubuse hari abantu benshi bakora imirimo y'Imana ariko bazi ko bazarimbuka kubera iki bazire ya leta y'ubuzima babamo ibyo babamo barabizi bararirimba ariko bakaba bazi ikindi kintu bakigisha ariko bakaba bazi ikindi kintu bakishushanya neza mu nzu y'Imana ariko bakaba bazi ko ari abantu barimbuka babizi neza ko ari abantu bazarimbuka ariko bakavuga ariko bakakora iyo mirimo yose n'uyu rero yaravuze ati n'ubundi nta handi hanjye nuko urimbuka aragenda arimanika Yuda kubera ko yari azi neza ibibi yakoze cyangwa se ikibi yakoze se none nawe ntiwaba uri muri ba bantu bibe barangije kwiciraho iteka bazi ko bazarimbuka urumva kuba mu nzu y'Imana kandi nituvuga ngo abantu ba mu nzu y'Imana tuvuga iby'amadini atandukanye tukavuga iby'abantu ba mu nzu y'Imana nawe ujye wumva urusengero rw'iwanyu ariko ntukumve ko ari insengero z'ahandi urusengero rw'iwanyu wenda n'ubw'iwanyu bavuga ko badakijijwe ariko nawe birakureba ubuse iwanyu se si urusengero none se kubera iki wari wamuzi kurimbuka rubemo ariko uzi kujya mu ijuru hinduka uhindukire umunsi wa none ndakwinginga nk'uko Pawulo yandikiye Abaroma ndabinginga kubw' imbabazi z'Imana umutanga ibiri yanyu ibitambo bizima byera bishimwa n'Uwiteka niko kwikorera kwanyu gukwiriye kandi ntimwishushanye n'ab'iki gihe ahubwo muhinduke rwose uyu munsi rero ni igihe cyo kugira ngo turebe koko niba uko guhinduka rwose byaratubayeho cyangwa se bituriho ndagira ngo dusenge Imana ca bugufi aho uri isuzume urebe koko niba uba mu nzu y'Imana uri uwo mu nzu y'Imana uri uwera uri umuntu ukwiriye kuba mu nzu y'Imana
nubwo usenga ku minsi itandukanye cyangwa se ugakora n'imirimo itandukanye, ariko reba niba utameze nka Yuda wagendanaga na Yesu akavuga ibya Yesu agakora ibya Yesu ariko atarigeze ahinduka. Imana idufashe, reka dusenge. Ca bugufi aho uri niba bishoboka, kandi niba bitanashoboka ufata umutima wawe wumve ko ushyize ku Mana, ushyize imbere y'Imana uyiyereke. Niba hari amafuti wiyiziho, niba hari ibi wiyiziho, ujye imbere y'Imana. Imana ikugire neza kandi gutabare. Mana Data wa twese uri mu ijuru, Mana isumba byose kandi Mana ishobora byose, girira neza abantu bawe Mwami kuri uyu munsi. Turi ku ijambo Mwami, ijambo ritoroshye, ijambo rikomeye rivuga ku bantu baba mu nzu yawe ariko bakayibamo batarigeze bahinduka, ndetse nibyo bumvishe nibyo babona byose ntago byigize bibasha kubahindura. Ariko uyu munsi turasenga kugira ngo noneho kubwo ijambo ryawe bahinduke kandi bahindukire, kandi ubagirire neza rwose, kandi ubatabare, ubeze, ubejeshe amaraso ya Yesu, batunganye bahe guca bugufi barizwe n'ibyaha byabo, maze Mwami ubagirire neza, ubatabare, ubashyire mu murongo ukwiriye, ubashyire mu murongo mwiza, kugira ngo Mwami ibyo bavuga n'ibyo biga cyangwa bigisha ubwabo Mwami bibashe guhura n'ingiro yabo, imvugo ihwane n'ingiro, kugaragara bigaragaza inyuma, Mwami mwiza guhuze n'uko imbere bari, ntibamere nka bya bindi Pawulo yavuze ngo ngameze nk'igituro gisize ingwa. Mwami mwiza ahubwo Uwiteka Imana nyiringabo imbere yabo habe hakeye, kandi imbere yabo habari hazima, bafite umutima muzima uhindutse rwose by'ukuri, kandi ubuntu bwawe n'imbabazi byawe bigume ku bantu bawe iteka ryose, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen.